Ishe Mario Kuba Muki Sakawe Ahomura Misha Ubugingo Ganji Namenye Kwari Wawe Mutanga Bugingo Namenye Kwari Wawe Wokwiringirwa Ngirani Nyagasani Mana Mubyeyi Wanje Uhorana Nanje Undinda Mu Ntambwe Zanje Ngufitiye Ituro Akira Umutima Wanje kugushima kandi dufatikanije gukuramya no kuguhimbaza reka icyubahiro gikomeza kuba cyawe ni mu izina rya Data wa twese dushimye cyane twizeye kubishoboye amen arakoze Pastor Egide arakoze kandi utwambarizi ya kare nyo kugira imana uko muri iki gitaramo mwampaye uyu mwanya ngonze kubabarira ibiri kuri gahunda tugize umugisha wo kugira abashyitsi watwemereye ko tubakira abaza bose twakiriye abutunganye intugu ndavuga urubyiruko bagenzi bacu ariko harimo umutware ngabwe muri uriya muryango simuvuga mu mazina nyakubyara umutwakirire nk'uko bisanzwe iteka iwacu natwe duharire rugari twakira abutunganye intugu kabyara ubyaje inka nangenze kamishi arakoze muza w'imisango uzizi jese raho raho neza abenima abya utugwanye mu mushuri cyenge cyangwa ni inzuho buriya aho giye cyo wakwakirije cyo waguhesha cyose va kuba nangize ngo bakusubire eh ya ni nkongoro turazimwesha nta tubaza ariko nkongoro muzimwesha ubuki eh nkongoro muzimwesha ubuki buriya ntabwo se hari icyo bukirega nabwo ni bwiza burya ntabwo tujya mu nkongoro Je suis venu à la maison.
hano twaturukanye uburiza kugirira inama ubwana mukari ba babamashye barakoze cyane niko aho rero n'Imana nawo muri kumwe n'imfura mwicaranye musaza atabazi yambwiye ati ugera mu ruriya muryango ntabwo waza gutyo gusa yampaye ubutumwa ngo ntago mujya iyo mufite ibirori turabifatanya tukabisangira iyo mpamvu yampaye gituro ndibashyikira bayishyire mu zindi urakoze no kuyakira ubwo n'irindi jambo ufite ubwo yakire naryo riburyakire ufite ubwo ubutumwa bakuvivure mwatwerereye murakoze mwamumere yarambwiye rero atubwo buhageze nibakira iyo ntererano naguhaye wibashyikiza bakayakira hari ubundi butumwa nagutumye nabwo bubageze mwanyemerera nabwo nkabutanganya kubahwa nta kibazo ariko upfa kutajya ugatambikira gahunda wasanze turimo bakubwiye oya ntabwo nabikora ni ibirori buriya buriya ibirori bihari ni amatara y'amavuta Reka nongere nsabe umukobwa wanjye yegere hino n'ubundi ubwo butumwa sinabwo se kukeza ubundi niwo yicara bunare kubukugezeho rero iyi se niyo rubanza cye iyi ngiyi ntago ari urubanza ko tuburana ngo tuzajya rusha cyahandi ahubwo ni ukuvuga ngo ijambo ngiye kuvuga cyangwa ubutumwa ngiye kukugezaho ni ukugira ngo ryakirwe neza I'm going to go to the house. Tugira abana tugira abahungu tukagira abakobwa dufite rero umwana w'umuhungu wari ugeze igihe cyo kuba yakuba ku rugo aratubwira ati ko ngeze igihe cyo kuba nashaka babyeyi murumva byagenda gute dutekereza umuryango wacu ahantu twabona tujya gusaba amaboko tujya gusaba umugeni tuza muri uyu muryango twaraje turabateguza muratwakira tubamenyesha ko tuzabagenderera turaza tuza tuje gusaba irembo nasanze umusaza bita Karangwa n'abandi babyeyi bari bahari ndetse na pasiteri yari ahari irembo ry'umugeni ubwo witwa Marie Désiré baratwemerera turarifata muracanira tugasigira agahazo nk'uko bisanzwe bigenda mu muco wa kinyarwanda twumvikana ko kuri uyu munsi ku itariki tuzaza kubasaba umugeni umugaragaro tubyumvikanaho ku itariki none nyakubahwa ntavuze byinshi nicyo cyatuzindiye kikatuvana uburiza kikatuzana hano mu bwana mukari byasidirite murakoze kwakira iryo jambo ryanjye ugomba yantegereje nize murakoze murakahoma murakoze ana Silvestre karame karame wabonaga ko bavugaga bakaguha amashyi none n'abiwawe barayakwima ni ukuvuga ngo rero dutangira twavuze ko dufite umurongo ngenderwamo wo kwishimira inama y'umushyikirano tuvutsemo ejo hashize uzi ko hano mu rugo rwa Yohani ntacyo
wa kwa kangu kivuri eh yewe uvuze ko ndirembo waje urarisa hanyuma urarifata none ka mu turabona umuryango mugari wa Yohani wakoranye bambwiye ko icyabazinduye cyane ari kuza gutega amatwi bakumva n'iki kugenza rero ndumva kubera ku muryango mwabanye neza bise ukwemerera ukomeza ukatubwira ijambo ryawe ijambo ntabwo rinyuranye n'indyo navuze kwaje gusaba umugeni witwa Marie Nzi isabira umuhungu wacu witwa Vesa Noeli ngira ngo n'ujya gusaba ubwatsi bw'inka ngira ngo hari icyo yitwaza bari inkoni yitwaza urakoze cyane ntabwo ari inzoga imwe ariko iyi ni banziriza izindi rero iyi ngiyi ni ni byiza none rero nakubwiye ngo nta kintu n'umuryango wasabamo ugikwiye yewe n'uwo mukobwa arahari nigiye mvuga ariko sinzi ibyifuzo biri mu mitima y'abamagarariye ariko njyewe umutima wanjye urakeye turaza kuvugana neza uko bikwiye biraterwa no kubyitwaramo munyemerere nabyo nanjye bashyikiriza nyakubahwa umuryango uri kunyobora uti nyaboneka muze uzaza uza gukora amakosa ni njyewe ntabwo ari wowe bamuvuga bagatangira gusaba uriya muryango tutabanje kureba kuko hari abantu bagiye kubinjira bigishasha bagize gute kabazi uwo twagendanye nk'umuryango mpagarariye ubanze bwo kubanyuzemo ubwo ni abacu babicayemo nabwo baza ntacyo se hari abanyu hari abacu bose si abacu rero uze kubatwereka yesu yaravuze ngo musabe muzahabwa mukomange muzakingurirwa ngo kandi amaboko azaguha ngo uyabona mu iramukanya reka bajye kubona nk'uko ubivuze nk'ugeze intwaro za mbere izi ni intwaro za mbere na kera na kare bayita cyose yogere inka maze rero ukoha twebwe iwacu urabizi twararagiye turadahira iki ni ikibumbiro nagira ngo rero twaradahiraga ishima abaza abanza ishima tu ubundi bakunda kwita kayuya cyangwa se najoro murakoze cyane rero umuntu wisabira ungana gutyo nta wari utarashaka kuri imyaka ntabwo ari igihe nisabira ahubwo ntugeze utubwira umusore ngo usabira ni runaka ayitwa Vesa Noeli twakumereye twagutanze uko twayakiriye n'inkwano aba baje
baje ngo ari simusika afite ibyifuzo byinshi numvaga bavuga ngo ajya ngo mu byageza muduhaye sinzi ukuntu bavuga baraka mutu fesi uramuzi muzi hehe ngo ni inshuti ya rifiyanse mwavuga iki kintu ko mutamwamake ko yahisemo neza wahisemo neza rero nagira ngo mushyikirize umusaza waje kugusabira umushuti wawe ibyaciye ngo ntugire ibibazo ibyo wifuzaga nawe byabaye dore umusaza wakwigombye nguyu wino wino ndashaka kubanza gushimira musaza we arera musaza we yigire hino musaza we yamushiki maze rero ari ntabwo arege rero urabona ngo musaza dore umunsi uteye umucyo watashye iwacu akanyamuneza ikose mu bantu tera intambwe usanga duhuze imisaya imisambige Amerika na Aziya Uburayi na Afurika ducinye akadiho duhuze urugwiro uyu n'umudiho igihe ni iki Yes, I would have a phone up here.
Tubashimire mumfashe kandi tubashimire ko badukumbuje ko tubakumbuje inka kandi tubakumbuje amazina yazo bakoze kandi kuza ngo twifatanye nabo baza kugusaba kwigenga uyu mwana w'umuhungu ruti rutari ruto umugeze ku ruhimbi musangire ku mata y'inyama uramenye kandi igihungu utebuke muta uze dutahiwa dore rwiriza mumfashe mu nyinyingire b'abakobwa baze bige umwana w'umukobwa agane ku ruhimbi twerekeze ya saa saba
Je suis un
nagira ngo nikomeza rero nabwo ndi utinde inkuru nziza mvanya ha burya abarundi baravuze ngo ijambo ryiza ntabwo umuntu aryicarira ahubwo ararihagurukira nagira ngo munyemerere sinivuge ngo ndasezeye ngiye kubitegura tuvuge n'inkuru nziza tuvanye ahangaha mutwemere nyakubahwa byose tukagenda ubutumwa tuvanye hano tukanabusohoza byaba ari byiza navuga n'imana ibagarurisha rero ntabwo ntabwo nakubangamira musaza mukuru yavuze ko umugabo ari usohoza ubutumwa ari utumwa igihe cyagira akajya gusohoza ubutumwa ntabwo naguhamana rero kugira ngo murekure koko ujye gusohoza ubutumwa tuvuge ngo turatarama ubundi turahorana ikindi gihe tuzahora dutarame ninaguhekera tuzatarama ariko ntuzamenye ngo ndari iwawe kuko nanjye maze kurara iwanjye zarara ngarutse gusa byakiri kare ubwo nanjye niza nguhekeye ntuzambiwe ngo ndare zabigire nkuko mbigisha ndabona no kurara aho twazanye wenda bakaba cyangwa nkagaruka cyangwa se ukagenda nkagenda abaje bakaba batarama nabyo byaba ari byiza nagira ngo nugushakire rwanda twanyu tubashakire n'impamba uza guterera muri imisozi imugana iwanyu uburiza igende musomaho urabona mufite abantu b'ingeri nyinshi abasaza abakecuru abasore inkumi ndetse n'abana utaza gusonzera mu nzira cyangwa muco n'inyota nagusabe rero abantu bagiye ba rero ni umuryango wampaye ubuki ubuki ni umuryango watumye kugira ngo bijye kukogeze urugo kandi wabwire inkuru nziza yuko ibyo waje ushaka byose wabihawe urakoze cyane rero ntabwo turi buherekeze uwicaye ubwo ya saha twavuganye ku itariki yatubwiye muzikore mwongere muze mukeye nk'uku nguku kuko tumuhekera umugeni urakoze cyane nawe reka imana amerekeze azagaruka ejo bundi nawe tuzamufata tuje tubazana iyo ngubu abagiye kumenye bizakuzindure ikindi gerero kugera none watubaye hafi waturinze ibihindi na mundi bayisi uturinda kandi bihuha nk'umuyaga byose kugira ngo ibirori byacu bigende neza none twese uko turagushimira imana kuko uri imana nyamana nanjye umusenzi ndavuze ngo buri wese navuge ngo bibe gutyo kandi amena n'utabona umutwe umenye ko n'amaguru byajyanye mwakoze Undinda mu ntambwe zanjye